Yuda kumakuru FB numwe batwishamo kuko bivuze agira ngo abamuzi bose barashize bakayavane neza Ruda urayemera Ruda urayikorera Rudi kuri ku mutima Ruda iri mu misoko iri mu maraso iratemba temba neza itembana ukuri wagira ngo harababwiye wagira ngo wena mabafabu mwarababwiye tubwira abaruda n'abaruda nibona ducucitse yego ya makuru mujye muyasuka hazi mujye muyasuka hazi yo bagisana yego ese America bayite nababwiye ngo mapping reporting agiye kwisuka hanze bagiye kwisuka hanze ngo mu minsi mike mu minsi mike iri imbere kuko ntacyo bagipfana ntacyo bagipfana babyaranya FPR impotanya byaranyavyo na America Biden yahisaberurira yabakuriye akahukuriyo ikibazo gihari nuko umwe FPR ugize ngo ntago bamuze Nahimana ifitiye abantu bindya mu gihugu mw'imbere no hanze babarigiye ushaka kuvuga ngo ngiye ngo ntago banze bahita bavanaho na wavuki atubivuga se ninde runaka n'uyu n'uyu arese amakuru bayamenya bate nabonye ukuntu batanze amakuru kuri rwahama umuntu wamukoreye neza yahise amumanuka ndavana uyu mugabo ntazagacika aramumanuka uwitwa mitari porote kwa ntaga harya baravuze bati avuka igitarama ise rwahama no bavuze bavugane na rwahama barabivuze rwahama bamuvuze hiki bivuge mu magambo make umwirondoro we ni muntu ki ni mwene nde avuka we rwahama iwabo ni muri byumba byumba ni muri byumba iwabo ni byo aka kabara zivu ni gifaransa no barakize yego yabaye burundi yabaye burundi kandi yanahunze amaze kwiga mu mafuri y'abakoloni kandi yahunze aturutse Bugande abona kwerekeza i Burundi kubera n'agafaransa ari akazi ko we na bati tumva ko bakazi kuko Tito nawe yahunze nyuma wiga Kibo Tito Rutaremara wiga Kibo yigana twagera mu Fausti harya papa wa ni mwene nde ese simwibuka neza ariko nyina yitwa Anastasia Nyiramahoro yabaga muri yitwa Nyiramahoro Anastasia yabaga muri Karinga ni Karinga n'ubu muri Karinga yo abakomoka Gatsibo Anastasia wa Mahoro mama wa Tito Rutaremara ariko n'abashefu bari muri Gatsibo baburuye inka rwose ni iki ni ari abashefu baho n'abashefu te bari barigabanyije iki abatware mbese batwara ifita yaho igitami ifita abaho rwose muri Karinga nuko yari gabanyijemo amasibo yabo n'imidugudu n'utugari n'imirenge arabwenge kuyoka abantu mu makuru ngo wa marame turabami tufate bimbere ukagira ngo ababeshye ngo ntibamuzi yamahe noneho rwahama nyine niwe wari ukivunagura rwahama rero baje guhungira ibwami aza kubyara umugore w'uramuza amazina cyangwa uracyayashakisha abana be bose ni barwahama abana be bose ni barwahama ibise barwahama baramufiteho umuko ariko afite ariko iyo bakoze ngo ibyaha ngo irya rwahama bararireka ntibarivuga bavuga nk'akazungu Denis ariko irya rwahama bakarikura ngo waje kwiyahura aramufite ye yuri etaje muri nkunda amahoro yikubita hasi na warapfa bazaramwe ibimwica hanyira yaba yaranyoye ibimwica hitapfa cyangwa yiyahuzaga ibyo byebwenge byanashoboka yishwe n'ibyo byebwenge we sizi cyamuje ko yarapfuye yitabye imana w'umusore w'umusore bazari nabyaye ariko yitabye imana mufite hasize igihe kirekire yitabye imana cyavuba cyane bo bamwishe kirahari ni 2013 2013 yabyaye abana bangahe oya sinzi ariko abakoziwe bakoze bamukoreye bamwubakiye avuze ko abafite banitonda nyine ubona bacisha make ntabwo ari nk'abase kugira make ariko ni nka byandi bavuze babana babo b'ibinyange babara babara abana b'ibinyange batazi bipfa n'ibikira batazi ko ababyeyi babo bakora amabara mugabo umwana uramukagana nk'uko nanjye harabo tujye duhura
ariko atazi ngo ngembura papa zo numugati ariko atazi ngo umugati uvahe eh ari ari ubwongo bw'abana maraso ya yagurishije aga umugati ukaboneka mbona ari mitima yagurishwe tukayikuye hariho eh atazi ko ari bice by'umubiri bagurisha bagakira ni ibinyange bya president wa Ruda ibyo byose ni ibinyange bya president wa Ruda binyange byanjye ngo umugati mva ese ubavuye inzu iyi modoka ivahe buri kimwe cyose ntibibaza bana babo ngo bibaza aho bituruka n'ubwo usanga bamwe sinabagome aho kwako nta makuru bafite base n'abanyina barabahisha ntibababwira makuru ubwo nyine Ruda urumva yo no buryohe bw'ibihekane kuko isuzuma n'ibibazo bafite ko ari binyange biraho bitazi bipfa nibikira ikere niba ko bironze usanga umwega n'umunyinya bishakanira nuko mama papa yabivuze yenda ntanago tumva nk'umusinga muziga washakanye n'umutsobe kubera ikibo bironda ese bazakubashambo cyangwa ibyo bintu bizavaho kuko usanga ni cya kiryango n'ubundi nibo bashakana yego nibo bashakana nibo bashakana nibo bagira bati nibo babyarana nibo bakorana nibo basangira imirimo nibo bagabana imirimo nibo bahungiye itabantu buri kimwe cyose baragisanga bafitanye isano agasanga nawe ngo nta mukobwa bazi nigeze mutumira ko usanga nk'umuryo kwa Polo bateranye mu bukwe wa Paul Kagame nabega kunyiginya bega abega kuba nyiginya baratumirana erega kuko nta impamvu nta undi yatumira nuko bagiye bashakana gati yabo naho ni umuntu ushakuvuka atari we ni impamvu maje ubwoko bw'abandi bo avuga kate atanabazi kubera kusanga nabyo hari nduce bubatse akazu kabega n'abanyiginya ubwo ni ukuvuga noneho Ruda yo izaza irengera abanyarwanda bose nabo bose barimo tuzabarengera cyane bigira ingaruka kuko ubukungu bujya muri ako gatsiko konyine abatabarizwa muri ubwo bwoko bakabaheza bakabafata nk'aho bo ari ibicibwa ari intabwa ari abantu badafite agaciro kuko abana nabo bigira bikabajyamo impamvu bajyamo nuko imaje se hari abandi bintu banyuze akubwira ati nzi runaka nzi runaka agora nawe se bakubwiye ko muhuriye ku iki ati yenda umwega n'undi munyinya kandi kuva na kera twarashakanaga twarabirangije ugasanga nawe ndebera ubutegetsi bwo kwa Paul kitu n'umwega kitu rutaremara n'umwega Paul n'umwega Paul Kagame n'umwega Jeanette Kagame n'umunyinya Jeanette Kagame n'umunyiginya bose nabega kubanyiginya yego ukibaza nyine komeza ubarondora wanuza kubera iki wa François Ngarambe bose François Ngarambe ni umuki bose ubwo se umunyiginya ariko ikibazo twe tugira n'ubuyobozi ni babandi bugarukaho ni kagatsiko bugaruka no kubyarana iyo bashakanye cyangwa gushakanye nibo gusa bishakamo muri utwo dutsiko twabo ku buryo ibintu n'ubundi bitemba ubukungu butemba bubatemberamo gusa ese nkibaza ibyo bintu hari icyo ingaruka bigira mu bukungu bw'igihugu burakigira nta ni gute rero kuko bahita bakubaza uri mwene nde iyo bagiye gutanga akazi ukibura iyo wibuze rero ubwo urakabura nko gukora mu Rwanda Revenue gukora muri airport ku mipaka ibyo bizavaho abantu bagomba gukora bakurikiza ubwenge ubushobozi ubunararibonye no gushakana abantu bagomba gushakana nta bintu byo kuvangura nyine ibyo byose biterwa n'utwo dutsiko tuba twariremye kwa mugani iyo bigumyeho abantu bavuga tubwoko ushaka kugaruka iki se tutayikumva nk'inkuru runaka mu bwoko runaka yashatse muri abangaza kandi abo batagiramo abahungu cyangwa abakobwa ugasanga ni babandi ubu hari amasura twamenyereye ushobora no kujya ahantu ugahisha avuga ati nubureho kwa runaka n'ubundi uzishakira uriya reka niyo kwirwa n'umwanya wanjye nk'ubwo ngo ndagukunda kuko n'ubundi ndabizi ko utankunda n'ibyo biberamo rero amakuru nayo hanyuma rwose
tubwire inkotanye tute bakureke bigireho bareke nje kurahira abaruda abaruda n'abaruda kazi twime ingoma dukuru umuti w'igihugu tugikure mukaga mukangaratete na FPR inkotanye tubarinde tubarinde umutekano nibaduhomba ntibazahomba bagahomba se no guhomba bakanahombana ikibazo umuntu afite ubwo ikibazo nuko kubatindaho ibintu biri kurushaho kwangirika birazamba birazamba cyane birushaho kwangirika ibiciro bikasiga abanyarwanda na faranga ry'igihugu rigatakaza agaciro umutekano muke imbere mu gihugu no mu banyi n'amahanga ubugizi bwa nabi ubugome no kubafindura imbere mu gihugu no muri diaspora.